Bose ushaka kwishyuza Gitwaza kubera kuzi ko Gitwaza ariwe ufite ubushobozi, ariwe ufite izina, ariwe wenda wahita ubyumva. Ndagira ngo udusubize aho ngaho. Mwakoze cyane ku mijyango. Biriya nago byabura. Ureba ko kariya ni akabazo k'amatiko. Buri umuntu wese yakwifuzaho akatekereza kuriya akaba afite ya matiko. Ariko tubishize muri rusange, sibyo? Ikosa tuvuze ko ari umugani bavugaga ngo imbwa y'umuntu iri mu muntu bose nyirimbwa niho agombwa kwishura uwo imbwa we yari Nyarwanda cyanjye giki mbese muri make aho ndasubiza ariya kuriya jambo wambajije Gitwaza tugitangira mbivuga buri munsi tugitangira iri ya business ya mawe ya gaciro twavuga ngo commander d'équipe uwo yari yagarikiye iri ya équipe yacu na Apotre Gitwaza gut yaje bwa mbere twarahuriye ibukavu bwa kabiri tugahurira ubugande sibyo bwa gatatu akaza akansanga kwa mbese ahano Gisenyi tukicara tukabiganiraho turi gupanga za business zacu ibiki n'ibiki ariko ku munota wa nyuma akinduka akangiza umusazi akangiza umubeshi akangiza umuntu atazi rero ukuri kuza buhoro buhoro yego imyaka iri kugenda imbere ndashima Imana kubera urubanza nararutindiye yego naraburanye imyaka ine watsinze nde Natinze mbese nari nareze abantu batatu yego Rugema Gade Rugwiza Ngoga na Apotre Gitwaza cyo abantu bakunda kuvuga ko Gitwaza umubeshyera ubona ariye mpamvu ibitera iriya jambo nanjye narayumvishe urumva ko mu isi abantu bose nago bashobora kuvugira umuntu ibyiza cyangwa bakakuvugira ibibi 100% y'abantu mu bantu ijana ushobora kubona 20 bari kukuvugira iby'ukuri ibyiza abandi bakavuga ibyo bashaka kubera nago bazi ukuri uko kwari kwagenze Rugema Gade itanakora inyandiko maze gukora inyandiko papa wanjye sinyano ngo Rugema sinakubyerangiza byose ari atugende rangiza vuba tugende ureba ko bari precipité bari kugenda mu ndege zabo z'abakire bakankorera ka kandiko nikagafata nikagashira musakano nicyo kimenyetso nari mfite n'ama message uko twari turi kuganira nawe n'ukuntu twari turi gupanga message za WhatsApp urazifite da papa wanjye byose narabitanze mu rukiko waratsinze naratsinze mu rukiko se bavuze ko Gitwaza nawe ari mu murawe cyangwa we bavuze ko atarimo ni inshuti ye magara n'umuntu we wa hafi cyane kandi mu nyandiko zigaragara nyine nta nyandiko ufite yaho Gitwaza yanditse ubwe ku giti cye sibye tuza message zo narindi kwerekana cyagiye twari turi kuganira tugapanga za business kunyandiko naho ureba ko uriya munsi ari mu kibuga k'indege yarabyiye uriya ajwewe gitwa nani Rugema Gade ikore inyandiko vuba vuba akanshira iriya nyandiko ubu none aha uhuye na Gitwaza murebe hariya wanda kimwe kigana ashobora kuzakibona nicyo wamubwira Nihuye na Gitwaza icyo namubwira njyewe namubwira iki koko bavuga ngo ari umugani bavuga mu Giswahili ngo umunyana kufisha analiaga gisi anapenda je suis comme une lionne qui est blessée na lionne yenye iko blessée inakuwaka inasara comme vache folle haina kontrole mbo namubwira iki icyo namubwira tu namusaba ansubiza utwanjye natunguwe kumva umugabo atuye Amerika yego uyitwa Biruma Bagenda Banga Biruma Bagenda Banga yego niyo zina rye wishize no kuri Facebook wishize na hehe niyo zina rye yego ngewe nago nari muzi Funguwe telefone yaranyamagaye nimero ya hanze. Yego. Yo muri Amerika? Yo muri Amerika ashize afa amezi atanu. Yego. Mamisa bite ni byiza amakuru ni meza. Harya ngo uri umukongomanikazi mwene wacu?
navuga ego fite double nationalité. Ego. Je suis rwandaise. D'origine congolaise. Ego. Ngo ego nanje ndu mukongo uriya mu papa kambira ngo nawe ari umukongomani kavukire ni Bukavu ariko yari atuye mu Rwanda ari umukozi ku Zion Temple. Ego. Navuga none nimero yanje wayikuye hehe? Ngo nayibonye ku kiganiro nagisanze ku YouTube. Ego. Navuga it's okay life yanje yose iri kuri YouTube nta kibazo. Ngo rero mada njewe ndi hano America yuriya mugabo ngo ari America ngo nawe ashinzwe service di protocole mu rusengero rwa Zion Temple ya America. Yego. Bitewe n'ukuntu numwene wacu w'umukongomani gitwaza yari yaramwegereye. Ya ibihe byiza kuri mwese mukomeje gukurikira gahunda z'urugendo TV, urugendo rwacu turukomereje aha ngaha mu karere ka Rubavu. Anga turi hafi ya boda aho tuje kureba umumama muzi cyane bita Mamisa. Umumama bita Mamisa ni umumama amenyekanye cyane ubwo yavugaga inkuru z'uko yagiranye umubano na Girwaza, aho yavuga ko hari amafaranga yamuhaye ariko biza kurangira bitagenze neza. Gusa mu kiganiro twagiranye mbere ndaje kumusura hanga mu rugo kugira ngo mbashe kumenya uko bimeze, ngira ngo muramureba hariya hangani mu rugo iwe afite inzu nziza cyane atuye ahantu heza rwose. Kwifuje kugira ngo tuganire mpamvu nageze aha ku Gisenyi ndamuhamagara. Mwiriwe neza Mamisa? Amakuru neza papa. Abahaye ikaze. Yego, murakoze cyane. Karibu karibu. Mwambaye neza cyane. Murakoze nawe. Ni bisanzwe tu. Tugeze aha ku Gisenyi twifuza ko twaganira nawe. Yego, ni karibu sana. Murakoze kuduha ikaze. Yego yego karibu. Mwambaye neza pe. Wakoze papa. Ko wambaye umuntu ari mu rugo se? Cyane umuntu arumwe muri business. Ni bisanzwe tu. Yego. Neza reka twicare tuganire kugira ngo tubashe kumenya nyuma y'ikiganiro twakoze. Yego. Uri kuvuga uburyo abapasiteri bo kwa Girwaza bakwambuye. Yego. Ufite amatsiko menshi cyane, ndi kwibaza ese byagenze bite? Ese barakwishyuye? Ariko nkurikije ukuntu ndi kubona umeze neza, ndabona wagira ngo barakwishyuye. Ufite inzu nziza itandukanye niyo warutema mbere. Yego. So muri make reka twicare. Karkwicara duhama amakuru. Karibu karibu. Yego. Nkuko nabibabwiye aha twicaye ni kwa Mamisa ku Gisenyi ahatuye. Twishimiye uburyo mwatwakiriye. Mwakoze cyane n'ahatuye, twishimiye uko mwaje kudusura. Mwakoze. Ndagamara ngo ningere Igisenyi byanze bikunze nzakureba. Rwose wakoze ikigabo kabisa. Tuhaguhaye kazi cyane. Uyu mumeze neza? Tumeze neza turaho. Ndabibona fresher ni zose. Ni zose. Nakundi. Nakundi no kuyaranja tu nk'abanyamuke. Wambaye zahabu gusa. Ako gakufi wambaye ni bwo kuki? Ubu ni zahabu ni grama 19. Zi zahabu yingi ni serpa, bita serpa, zahabu. Iyi rero ni medaye nyinshi. Ubishyize mu mafaranga byagura ngahe? Byagura 2,800 y'amadolari. Ni nka miliyoni eshatu na? Nka miliyoni eshatu na y'amanyarwanda. Impeta? Impeta nazo murimo za zahabu iyi nako kariho Pierre de Diamant Diamond. Nako karahenze. Ubwo iyi mpeta yagura ngahe? Iyi mpeta yonyine narayiguze $1,000. Ubwo ni ibihumbi 800. Iyi saha? Iyi saha yo imeranje ni plaque. Bayivanze mu mazi y'izahabu. Bakayiteka mu mazi. Ni plaque, ntabwo ihenze cyane, iyi ngiyi n'amadolari 100 gusa. Ariko ba wifunze aha ngaha? Aha ngaha nayo ni bisanzwe tu, kwa kundi tu nayo ni garantie d'or. Ni kwa kundi kwacu tu, erega mbaye umunyarwanda kazi ariko narindi mukongomani kavuki. Rero iwacu kwambara ibingibi ni bisanzwe. Ubusa se bazaguca akaboko koko? Na ugeze ahantu habi hari igihe baduca, hari umunsi mu Bugande banciye ijosi. Mu Bugande Kampala narindi mu asanseri. Baguciye ijosi? Naringiye mu mabusiness bakankata josi senete bakayitwara. Yari iriya zahabu ihenze cyane.
narira hafi nikubise mukoma. Urarira? Nikarira hafi iki cyumweru cyose. Eh, senete batwaye hafi miliyoni ebyiri. Rekare. Nikarira, ewa, naringiye kwinjira mukoma. Neza neza ukatijosi. Neza neza bakangata josi. Igisebo, igisebo pe bakangata. Igisebo. Nago bavuga ngo igisebo. Igisebo. Ikinyarwanda kiyava misa. Ariko turabyumva. Yego, ziyaranja tu. Uhita ujya muri komo? Eh. Uzi kugutwara ikintu gihenze gutya. 800. Uziko? Miliyo, hafi miliyoni ebyiri. Yari iri senete. Ikomeye cyane. Uziko bakayitwara. Uziko ari ikibanza cyane. N'imodoka. N'imodoka iyo. Nkagutya bino wambaye ubigurishije ntago waburamo. Ntago nabura akantu akabanza. Mbese. Ni ikibanza kigendera. Telefone yo ntago wayizanya ahangaha nayo mba nyikubajije. Ni kwa kundi bagura. Ni kwa kundi abanyarwanda bene wacu b'abanyarwanda bafata amafaranga yabo bakayishyira muri konti muri banki. Nuko natwe umuco wacu w'inkomomani kubera twarakuriye mu gihugu kidafite umutekano n'amabanki hari igihe ubikamo amafaranga bakayiba bakayitwara kubera umutekano mukeya intambara za buri munsi. Rero tugafata umwanzuro wo kugura izahabu cyangwa damonde ukayigura mu bintu uri kwambara. Umeze nk'umuntu uri kubika amafaranga muri banki. Wakena ugahita ubigurisha. Ubu umukenyi ugasubira ku isoko se bayaguha? Mwako kanya. Mwako kanya direct. Nuko ipima mu aside bakayikuramo bakashyira ku biro. Mwako kanya fagitire gasohoka n'igiciro cyayo n'akamaro kayo uhita nakwishyura mu dorage. Yeah, honga no biroshye. Ubu ngubu ni banki yawe. Ni banki yanjye mbese mba ni banki yanjye kubiri. Telefone nayo irahari ariko naguyenze cyane. Ureba ko kuva narambuwe bae mu buzima utari byiza nkambere. Ariko ndabona ubu ngubu aha ngaha nashitse ndabona uri uba hano ngo ni mu kizungu. Ni mu kizungu hano ni muri RCD. Abazungu nibo bakunda guturana mu biti mu hano hisanzuye nk'aha ngaha. Ariko munyamakuru naho rakaze. Ni mu kizungu pe. Ni mu kizungu pe. Ndari bikabisa hano ni sawa. Umeze neza. Meze neza. Umwaka urangije ute? Ndi kureba gutya no kubera tu muri njewe. Ndavuga ugiye kurangira nagurangira neza cyane kubera ibibazo nari nahuranye nabyo iwacu muri Kongo ejo bundi. Niyo mpamvu ndi kubona umwaka uri kuba mu nagurangira uko nari mbiteguye. Mbese ariko ndashima Imana kubera ndi umuzima, abana banjye nabazima, famiye yose turahari ntabazima, turashima Imana. Reka tugaruke kuri kunkuru yawe na Gitwaza cyangwa se n'abapasiteri bo kwa Gitwaza. Abantu benshi bagiye babyumva bitandukanye aho rwanda nakoranye ikiganiro nawe, bamwe bakavuga ngo ese ko wandikiranye n'abapasiteri ba Gitwaza, Gitwaza uri kumuzana gute? Ngo se ushaka kwishyuza Gitwaza kubera kuzi ko Gitwaza ariwe ufite ubushobozi, ariwe ufite izina, ariwe wenda wahita ubyumva. Ndagira ngo udusubize aho ngaho. Mwakoze cyane ku mijyango. Biriya nago byabura. Ureba ko kariya ni akabazo k'amatiko. Buri umuntu wese yakwifuzaho akatekereza kuriya akaba afite ya matiko. Ariko tubishize muri rusange, sibyo? Ikosa tuvuze ko ari umugani bavugaga ngo imbwa y'umuntu iri mu muntu bose nyirimbwa niho agombwa kwishyura uwo imbwa we yari. Kinyarwanda cyanjye gike sebuja. Mbese umunsi twakoze iriya business si kuvuga ngo ndi gukurura Gitwaza kugira ni wafite ubushobozi bwo kunishura, ahubwo niba afite ubushobozi tuvuze bike na byinshi. Niba koko yari afite ubushobozi, afite na kababaro ko kubabara umubabaro wundi, afite na urubasha rwo kucunga Zion Temple, nago yakwemera mamisa asebije Zion Temple, nago yakwemera mamisa asebije abapasiteri be. Yari ari umuntu wo kunyamagara. Mama tumvise inguru. Un pasteur responsable kandi aranzi.
azi un sister wanje Apotre Madeleine. Yego. Baraziranye. Mm. Yego. Baraziranye sibyo? Yego. Rero kwa kuziranye uko baziranye? Ni na sister wanje. Yego. Yari ari no muntu wo kwegera umuryango. Umuryango wanje bibura tuvuze. Yego. Munyamagarire uriya mu sister wacu Mamisa. Numvise ko ari nguru yasohotse murimo izina ryanje. Yego. Rero ndashaka kuganira muri ya mwene wa twari tubanye nk'abavandimwe. Yego. Twari tumenyane kuva kera. Kuki atabikora. Reka tugaruke aho ngaho nyuma yuko ikiganiro ngisohoye. Niye feedback yavuyemo nyuma yuko tuganire nge nawe nabonye hari n'ibindi binyamakuru byo kuganira nabyo. Yego. Niye feedback yavuyemo. Mbese muri make aho ndasubiza ariya. Kuriya jambo wambajije. Yego. Gitwaza. Tugitangira mbivuga buri munsi. Yego. Tugitangira iriya business y'amabuye y'agaciro. Yego. Twavuga ngo commander d'équipe uwo yari yagarikiye iriya équipe yacu na Apotre Gitwaza. Gute. Yaje bwa mbere twarahuriye ibukavu. Yego. Bwa kabiri tugahurira ubugande. Sibyo? Yego. Bwa gatatu akaza akansanga kwa mbese ahano Gisenyi. Tukicara tukabiganiraho turi gupanga za business zacu. Ibiki nibiki. Ariko ku munota wa nyuma akinduka akangiza umusazi akangiza umubeshi akangiza umuntu atazi. Rero ukuri kuza buhoro buhoro. Yego. Imyaka iri kugenda imbere. Ndashima Imana kubera urubanza nararutindiye. Waratsinze. Yego, naraburanye imyaka 4. Watsinze nde? Natinze mbese nari nareze abantu batatu. Yego. Rugema Gade, Rugwiza Ngoga, na pot natunguwe kumva umugabo atuye Amerika. Yego. Uitwa Biruma Bagenda Banga. Biruma? Biruma Bagenda Banga. Yego. Niyo zina rye. Wishize no kuri Facebook. Wishize na hehe niyo zina rye. Yego. Njewe nago nari muzi. Funguwe telefone yaranyamagaye nimero ya hanze. Yego. Yo muri Amerika? Yo muri Amerika ashize afa amezi atanu. Yego. Mamisa bite ni byiza amakuru ni meza. Harya ngo uri umukongomani kazi mwene wacu? Navuga yego fite double nationalité. Yego. Je suis rwandaise. D'origine congolaise. Yego. Ngo yego nanje ndu mukongo uriya mu papa kambira ngo nawe ari umukongomani kavukire ni Bukavu ariko yari atuye mu Rwanda. Yego. Ari umukozi ku Zion Temple. Yego. Navuga none nimero yanje wayikuye hehe? Ngo nayibonye ku kiganiro nagisanze ku YouTube. Yego. Navuga it's okay life yanje yose iri kuri YouTube nta kibazo. Ngo rero mada njewe ndi hano Amerika. Yuri ya mugabo ngo ari Amerika ngo nawe ashinzwe service di protocole mu rusengero rwa Zion Temple ya Amerika. Yego. Bitewe n'ukuntu numwene wacu w'umukongomani Gitwaza yari yaramwegereye ari manyamerika. Ubwo tubereka miliyoni 22,280,000. Yego, 22,280 dolari. Yego. Yego. Mwako kanya turi gukora iriya transaction ya iriya operation bukeye mu gitondo tugahurira Kigali Shelando. Yego. Twicaye hariya bakansubiza kwanza miliyoni 2. Barayanishuye. Yego. Bara yanishuye. Kugira baya kwishyura byagenze. Nani nyandiko narabakoreye. Bara nishuye mu kizera. Yego. Urumva umunsi nabahaye barangoreye inyandiko. Iri inyandiko ndacyari fite niyo mfite. Umunsi banishuye iri ya miliyoni 2. Nani nyandiko baransabye cyangwa kwandikirana cyangwa iki oya ariko ndabyemeye kubera ntinya Imana. Yego. Fite conscience y'umuntu nago ndi kinyamaswa ndu muntu kinyimana barayanishuye ngo bagusigamo ibihumbi 20 makumyabiri bihumbi 20 200 na 80 $20,280 yego bakansubiza miliyoni 2 kugira ngo ayunga miliyoni 2 bayagusubize byagenze gute uko barayansubije mwakoze no kumbaza
bamaze kujyana yamabuye twamaze kugura byose byose bamaze twari twamaze no gukora byose byose yari yasigaye gitwaza afata umuzigo ayijyanye Belgique tugahurira Shirando duri Shirando ari depense bari banditse muri ya business iyo ngombwa gukoresha muri Congo kubera yari ari ngombwa njewe nifatire ndege igoma nije Lubumbashi nije kujana mabuye ya gakiro nivanye iwacu Mbujimayi mu Kasai ziri ya depense rero bonyine bakanyereka ko ninje harije abo bafite umuntu bagiye kugurira mabuye Kigali Nyamirambo mu comptoir n'umuntu wabo wasire rero mwiri ya depense twari twakoze bagakura ikaba ngombwa bansubize miliyoni yanje 2 yari iri kugenda mwiri ya depense nari nakoresheje matike y'indege biki n'ibiki nari ngiye kuyakoresha ikaba ngombwa bayikuye mu depense bayinsubije ni mu buryo buryo nibwo buryo bakwishyemo izo miliyoni 2 yego kwa tukira aho ngaho aho kucyo abantu bakunda kuvuga ko Gitwaza umubeshyera ubona ariye impamvu ibitera iriya jambo nanjye narayumvishe urumva ko mu isi abantu bose nago bashobora kuvugira umuntu ibyiza cyangwa bakakuvugira ibibi 100% y'abantu mu bantu ijana ushobora kubona 20 bari kukuvugira iby'ukuri ibyiza abandi bakavuga ibyo bashaka kubera nago bazi ukuri uko kwari kwagenze yagiye tugikora za transaction nago twari twabikoze imbere y'abanyamakuru cyangwa ku televiziyo cyangwa mu byapa biri mu muhanda twari twicaye kunyura amacibiri ejo bundi tukigenda tukagenda Kigali Shirando aho twari turi abantu bane gusa no mwiri ya masezerano muri yo signature y'abantu bane Gitwaza irimo noneho ya Gitwaza ureba ko cyagiye yanyandikiye masezerano njyewe narabikoze yari mu kibuga cy'indege ari presbite de voyage papa ko wagiye ugiye mu ndege aho ugiye ushobora kuhurana n'ibibazo biramutse indege yako zikrashe mu kirere njyewe ndasubira ndi kubaza nde ko mu gihugu turimo bemera inyandiko wambabariye ukankorera inyandiko ka acte de reconnaissance itananduka eh madame nibyo koko madame ibyo wavuze nibyo rigema gadi ngwino fata igipapuro ari yana karamu wandikira uyu mumama uko twa yaduhaye amafaranga ye tugombwa kuyamusubiza inyuma y'iminsi 3 bibura kicumero kimwe nuko rugema gade itanakora inyandiko maze gukora inyandiko papa wanje sinyano Horugema sinakubyerangiza byose ari yatugende rangiza vuba tugende. Ureba ko bari bari presbite. Yego. Bari kugenda mu ndege zabo z'abakire bakankorera ka kandiko nikagafata nikagashira musakana. Nicyo kimenyetso nari mfite n'ama message uko twari turi kuganira nawe n'ukuntu twari turi gupanga. Message za WhatsApp urazifite? Da papa wanje byose narabitanze mu rukiko. Waratsinze naratsinze muri kiko se bavuze ko Gitwaza nawe ari mu murawe cyangwa we bavuze ko atarimo baramuhamagaje ureba ko njyewe niwe nararezi yego ibyo bari bari kuburana narindi kubibona kubera nari mfite mu avoka kandi hari ya uzi mu rukiko na muntu afite urubasha ro kumenya uwo wundi ari kuburana udafite umwavo ariko amahirwe nari mfite umwavo metre avoka wanje akaba ari kugenda kubizana Gitwaza bamugize umwera bamugize umwera kabisa ijana ku ijana bakavuga ngo Gitwaza ni umwera kandi njewe ku ruhande rwanje temwe okirere uwo nari mfite mbese nari mwize ijana ku ijana nari mfite umutemwe uyitwa Gitwaza kubera tugitangira operation niwe yari ari commander d'équipe mu gihe twatangiye mbese kukora za transaction zose twari turi na Gitwaza ari kutwigisha tukore gutya tukore gutya wowe zani yawe njewe ni zani yanje Rwigema zani yawe Rugwiza zani yawe tuvanze na mamista tukore business uko narekuye amafaranga mu maboko ye uko bageze n'amabuye tukayagura turi kumwe akambukana turi kumwe akagera Kigali mu kibuga cy'indege twari turi kumwe ariko ku munota wa nyuma yumvise dosiye yageze muri leta bamaze kunyambura bikaba ibintu bimanza itana ninduka
akangiza umusazi akangiza umubeshi akangiza umunyabinyoma mbese akavuga ibyo ashaka ariko imana irahari ubona ari iki cyatumye Gitwaza mugira umwere bavuze uko bambiye mu rukiko bambiye ko l'infraction est individuelle Gitwaza yakanyikosa yavuze ngo ntagwa bizi ariko Rwigema Gadi niho yemeye ikosa ubona ko ubona se bishoboka ko Rwigema Gadi yakishyiraho icyaha kugira arengere Gitwaza nabyo birashoboka kubera ni inshuti ye magara ni inshuti ye magara ni umuntu we wa hafi cyane kandi mu nyandiko zigaragara nyine nta nyandiko ufite yaho Gitwaza yanditse ubwe ku giti ke sibye tuza message izo narindi kwerekana cyagiye twari turi kuganira tugapanga za business kunyandiko naho ureba ko uriya munsi ari mu kibuga k'indege yarabyiye uriya ajwewe gitwa nani Rwigema Gadi ikore nyandiko vuba vuba akanshira iriya nyandiko nuko rero yego ubu abantu batangiye gutekereza ko ushobora kuba hari abanzi ba Gitwaza bakuri mu mugongo bari kugukoresha bagira ngo wangize izina rya Gitwaza ngo na rya Zion Temple ngo mfite objectif yo gusenya Zion Temple iriya jambo narayumvishije wabyakiriye ute njewe bo bibaho ureba ko abantu kwisi ni kinyarwanda cyanje ni gike abantu kwisi erega twese turi abantu sibyo nawe wumvishiri ya nguru ushobora kwishira ku ruhande rwawe Gitwaza ni umukire ni gute yambura uriya mudamu udufaranga to kugura indazi uko abivuga yiwe iwavuga ngo ni udufaranga to kugura indazi n'amata ni duke cyane ngo umukire nago ashobora no kunyambura twa dufaranga rero izina rye ni ryo riracari angirika kubera yari ari muhiri ya operation nago nabura kumuvuga yego ndakomeza nimuvuge pe kubera afite ibimenyetso bimushinja fita abantu bamushinja yego fita umuryango mushate nabazana baracari bazima bazi bya bintu iri ya transaction yose nabantu bazubwenge bamushinja twari tu cyagiye turi Bukavu uko yari ari gupanga iyi business yicaye mu mushiki wanje Apotre Madeleine Mulashe bari abantu mu sister wanje yarapfuye ariko yasize umuryango munini yasize umugabo we n'umupapa yakuze yasize abana be bakuru no kunguruta bashobora kuza bakabisubiramo ce sont les témoins oculaires iyo bakurikiranye abo ngabo bari baziranye na Gitwaza bakumva uburyo we na Gitwaza byagenze kugira gute benshi bavu bambira ngo bese bibarenze igipimo bakavuga amamisa mbese niyanganye ariko ukuri bazi ukuri kandi byanze bikunze ari umunsi ukuri kuzagenda hanze kandi kuzagaragara bavuga ngo guca muziko ndigushye rwose nuko rero ejo bundi ara abantu babiri bageze kungeraho cyagiye tukimara gukora ikiganiro cyo kwerekana ibimenyetso bishinja bari aba pastere ba Gitwaza na Gitwaza wabo numvise telefone y'abantu babiri sureba ko nari nashize nimero yanjye kunuza kuri telefone yashize ku kinyamakuru natunguwe kumva umugabo atuye Amerika uitwa Biruma Bagenda Banga Biruma Bagenda Banga yego niyo zina rye wishize no kuri Facebook wishize na hehe niyo zina rye yego ngewe nago nari muzi funguwe telefone yaranyamagaye nimero ya hanze yego yo muri Amerika ashize afa meza 5 yego Mamisa bite ni byiza makuru ni meza. Harya ngo uri umukongomani kazi mwene wacu? Navuga yego fite double nationalité. Yego. Je suis rwandaise. D'origine congolaise. Yego. Ngo yego nanje ndu umukongo uriya mupapa kambira ngo nawe ari umukongomani kavukire ni Bukavu ariko yari atuye mu Rwanda ari umukozi ku Zion Temple. Yego. Navuga none nimero yanjye wayikuye hehe ngo nayibonye ku kiganiro nagisanze ku YouTube
navuga it's okay life yanje yose iri kuri YouTube nta kibazo ngo rero mada njewe ndi hano America yuriya mugabo ngo ari America ngo nawe ashinzwe service di protocole mu rusengero rwa Zion Temple ya America yego bitewe n'ukuntu umwene wacu w'umukongomani yitwaza yari yaramwegereye yego akamubyira ibibazo dufitanye agakoresha uriya mugabo amukorere ubuvugizi uriya mugabo ansabye kubemerera bafata umunsi baze muri December yego bageze hano ku Gisenyi mu rugo aho cyangwa duhurire ahandi mu Rwanda ariko aho nduye yego twicare tuganire bari tayari gukora negotiation na mamisa Urumva ngo zani tempo bagi twaza barashaka kwishyura. Urumva iyo message uriya mugabo yambyiye kuri telefone. Yakubwiye ko bashaka kwishyura se cyangwa? Barashaka mbese bamutumye iwe gitwaza aramutumye. Yego. Aze. Aniyegere. Yego. Kugira nibemereye. Bakore negotiation nanje ikibazo kive mu nzira. Yego. Uriya mu papa amaze kumgira ya magambo. Njewe nigakeka ko byashoboka ko itwaza ari kumukoresha kugira uriya mu papa ambonye mu mutwe ankureyo magambo ejo bashize urundi rubanza cyangwa ibindi bintu bitari byiza kugira nifungwe burundu nitanakeka gutya mu bwenge bwanje buke nyuma yaho akongera akabishyiramo ingufu cyane No kuri WhatsApp agatangira kunyandikira afite ama messages. Yego. Ndazifite. Agatangira kunyandikira kigize umukozi w'Imana ukomeye cyane. Nita navuga ni bari abateka mutwe. Bagenzi bagitwaza abo akorana nabo ari kumara abaturage. Nikaba ndi kumugenderaho gahoro gahoro. Yego. Akandi ka gatuma ama audio za appel video nizo ari gukoresha gacane ku WhatsApp. Madame reka ngo amagare nkurebe nakurebye uri mwiza uri gutya ureba gutya na gutya bavuga se wa papa we waje no objectif zingahe ihene ifite amaguru enye ariko igenda mu nzira imwe njewe rero nago nkunda amanyanga mba direct mu buzima bwanje waje nk'umu porte parole wagitwaza umusemuzi hanyuma ukaba umuvugizi Rero uhinduye uhinduye ururimi watangiye kumbwira ngo urashaka tukomeze kuvugana ku appel video kubera ndi mwiza. Ubwiza bwanje ni objectif yakuzanye se. Yego. Cyangwa wazanye objectif yakuzanye si warayimbye. Yego. Gitwaza yarakwerereje kuri njyewe. Bitewe n'ukuntu urumwene wacu w'umukongomani twakumvikana mu rurimi no mu mico yacu. Yego. Ndakweme nitanavuga sawa tugani nyuma yaho watangiye kwindura ururimi ngo ndi mwiza ibiki n'ibiki urumva koko biri abiri muri logique ngo sorry madame nashaka kugutereta niyo nzira yari ureba ko kuza kwe yari afite objectif yo kunyegera gitwaza yamwereje aje kunganiriza banyegerere tukore negotiation bakuri kibazo mu nzira yego nyuma yawo agahindura ururimi ngo ndi mwiza nitanake kako no umuteka muto yego kandi bari abapastori nuko bakora ubwo birangira utemeye kumuzaganira byarangiye ute birangiye ejo bundi naramugiye nitana mu kikindege nikakora ikintu bita découragement nikamudekuraja direct nitana mugira ngewe rero umva ngo ubyire papa ndabonye ko uri umuteka muto kandi objectif waje nayo mu byukuri bari ya ntabanzi banje yego ni gute bagutuma uze unganirize ukore preparation uze muri december muri december muri december duhuriye mu Rwanda aho nduye kugira gitwaza na staff ye yose baze tukore negotiation turangize ikibazo kive mu nzira wewe uri igiki mu gihugu urinde kwanza yego Zambabazi mungirira izo batangirira cyagiye tugitangira kuburana cyagiye imbere yo kugera no mu rubanza narakoze afishuri nye ndi kugenda ku Zion Temple no kwa gitwaza bakanirukanka nk'imbwa
zambabazi zose mutangirira cyagiye ku munota wa nyuma nizo mugiye kungirira zambabazi nago ngushaka kandi na mwanya mfite wo kukwakira muri njewe niba murashaka gukora negotiation nanye kurangiza ikibazo dufitanye nda kibazo fitanye namwe inyuma yo kubishuza amafaranga yanjye yego n'uburenganzira bwanjye naratindiye urubanza urubanza rwarabatege rukiko rukatege rukabategeka kunishura amafaranga yanjye ihuje n'indishi yakababaro nyuma yawe ikabakakira imyaka itatu n'amezi arindwi y'igifungo mugahunga urwanda kubera ibyaha byanyu nyuma yaho ngo nicare tukore negotiation privé a wiklo murumva biriya birumvika niba ni negotiation tuzayikora imbere ya kamera isi yose iturebe ibone ko aba pastor bagitwaza bagiye kwishyura yego niyo condition narahaye ukimara kubibabwira gutya akambyira ngo agiye kubibwira Gitwaza nitegereze igisubizo cya Gitwaza inyuma y'iki cyumweru akanyamagara uriya Biruma bagenda banga akanyamagara ngo madam Mamisa navuganye na aposo namubyiye iriya condition warambyiye rero yambyiye ngo iriya condition nago yayishobora byo kuvuga ngo umushire mu kamera isi yose irebye nago yabishobora rero byashoboka ko nago ukenewe kwishurwa no gukora negotiation nato navuga nago nakora negotiation ndi kuyisha kubera Gitwaza yaranyakanye akangiza umusazi akangiza umubeshi akangiza ibiki n'ibiki byose ibibi byose byo kwisi satani jini ibiki n'ibiki ku munota wa nyuma ngo nije inyuma y'ikibambasi ngo dukore negotiation murangize ikibazo ikibazo kiri muri leta kiri mu rukiko rukiko rwararangiza akazi ke hasigaye kunishura umubyire aguha amafaranga yawe kubera ufite gahunda yo kuza mu Rwanda muri December aguha envelope yanje uyinzanije yingeje mu maboko nanje ndagenda muri leta niyereke ko ikibazo nari mfitanye na Apotre Gitwaza n'abapasterebe baranishuye amafaranga yanje ngiyi ikibazo cyararangiye nanje ndashira inyandiko ndi kumushimira ari ibindi se ngo sawa rero reka mubyire uko yaragiye nyuma yaho akaza ngo yewana uyu aposto kabisa yananiye mada yananiye reka tumureke icyo ndagusaba unyemerere nikube inshuti ya hafi tukore izindi business zifatika kandi zizagufasha mu buzima navuga nago mbishaka none nagwigwe n'iki niba koko uwo nguwo atari umuteka muri ko witiriye umuntu wa hafi wa Gitwaza nabyo birashoboka nabyo birashoboka kubera iki gihe abantu benshi basige bakora gutya kandi ziriya pyeje mbese ya mitego ndi mbese bari kuyanishira imbere cyane yego yaba yafi inshuri uriya ni umuntu wa mbere akaza n'undi mudamu umuntu wa kabiri nawe baramukoresheje imitego bari kushira imbere yanjye ariko nanje Imana iri kunshoboza nikayarenze ubu none aha uhuye na Gitwaza murebe hari yabana kimwe kigana shaka kuzakibona nicyo wamubwira nyure na nyuye na Gitwaza icyo namubwira njewe namubwira iki kokoko bavuga ngo ari umugani bavuga mu Giswahili mu munyana kufisha analiaga gisi anapenda je suis comme une lionne qui est blessée na lionne nyeko blessé inakuwaka inasara comme vache folle haina kontrole bona mugira iki cyo namubwira tu namusaba ansubize utwanje kubera movement yose twari turi gukora yari ari temwe okilere sinzi ukuntu ku munota wa nyuma yaranindutse akibagirwa ubuvandimwe twari dufite akibagirwa ubushuti twari dufite bwo mu muryango wanjye ureba ko ni ikintu kimbabaza cyane umuntu yari ari umuvandimwe akinduka akigiza akigira umwanzi wanjye kandi umukozi w'Imana umukozi w'Imana yakwigisha abantu ijambo ryo kwanga umuntu kubera amafaranga ye yakwigisha abantu kwesikoroka umuntu ukamugiza umusazi cyangwa igicucu reba ko
biriya nago byanshimisha mbonanye nuri ya musaza rwose namugira inama yange y'ikigore ariko nikamusaba akore ibishoboka ansubize utwanje kubera niba rukiko rwamugize umweru imana iri kumureba imana nago yamugize umweru imana nago yamugize umwera azatanga motivasiyo kubanya isi hehe na hehe ari gukora kampanye mbi contre mamisa ariko imana yacu nago yakira motivasiyo nuko rero mamisa hari umuntu ushaka kuzifuza kukuvugisha akugira inama ndagira ngo tange nimero ya telefone okay nimero yanjye ya telefone niri ya tu mfite nimero ebyiri bitewe nuko nturanye na mupaka wa mupaka muto kandi iwacu kavukire ni muri Congo ndatanga yose ebyiri iyanjye iyo nkoresha mu Rwanda nk'umunyarwanda kazi ni yacu ya MTN 078 078 Ikenda karindu. Munane kane. Kane. Gatano. Zero. Niziri ya nizongoresha ku WhatsApp no mu Rwanda. Nabivuga no mu Gifaransa. 078 97 84 450. Za Congo ni +243 99 69 097 Yashuti bakunze ugenda TV tarashimwe mwese mwakurikiye ikiganiro nagikoze ku mpamvu yuko ugira ngo menye ese nyuma yuko avuze biriya byose niye feedback yabonye murabyumva ko hari uko yagiye abona amakuru yagiye aturuka hirya no hino ariko na nubu ngubu aracyategereje nyandikamana eri behind camera ndi kumwe na Claude ciao ciao.